N'amakuru ababaje, amakuru abantu benshi bari gutangaho ibitekerezo bigiye bitandukanye. Turi mu gitondo cyo ku itariki ya 16 ukwezi n'ukwa kabiri. Uyu mwaka turimo n'umwaka w'ibihumbi 2026. Ngira ngo uri kubona kuri iyo screen yawe, urabonaho umuryango wa Bugingo Boni. Bugingo Boni muramuzi, hano ni umusobanuzi hano mu gihugu cy'u Rwanda, manager uri kugenda ubikora neza. Si ubundi kuvuga ngo ubikora neza, ngo uri kugenda ubikora neza, ahubwo n'ubikora neza. Ni umwe mu ba manager igihugu cy'u Rwanda kizibuka bitewe n'ibyo yakoreye Chris Easy. Aramuzamuye rwose, aramumanaginze, ibintu kuri ubu ngubu bimeze neza. Ni umusobanuzi rero hano mu gihugu cy'u Rwanda abantu benshi bakunda, aho kuri ubu ngubu ibintu bitameze neza mu rugo rwiwe, bitewe n'uko uburwayi bwatatse umuryango wiwe. Urabona kuri iyo screen ni umudamu wiwe yitwa Ange Umuhoza. Hari amafoto Bugingo Boni asangije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane ku rubuga rwa Instagram, amugaragaza ko aryamye mu bitaro. Buriya iyo byageze aho umuntu bamwambika serum, abantu mwe ni ibintu bitoroshye. Iyo umuntu byagezeho bamwambika serum, nubwo bayimwambika ari umuti bashaka kumutera, ariko urumva nyine ahantu babigeze byanga byakunda, umuti bacisha muri serumu byanga byakunda, umuntu aba yagize serious issue. Nawe uriho urabyumva. Buriya ari n'abantu batazi ngo serumu wenda ngo bayikoresha wenda ari nk'umuti bashaka gutera umuntu, cyangwa se wenda no kumwongerera imbaraga. Byanga byakunda nyine serumu bayikoresha hari icyo bashaka gucisha muri serumu nyine, kugira ngo byinjire nyine mu maraso vuba vuba. Ni serious issue uyu mugore we yahuye nayo, ariko nibisa nkaho bitunguranye, kubera ko uyu mugore nsa nkaho mperutse kumubona ku rubuga rwa TikTok ari arapostinga, kuko ni umwe mu bantu bakunze gukoresha urubuga rwa TikTok. Muri iki gitondo rero nibwo Bugingo Boni apostinze aya mafoto agera kuri 3 afatanye agaragaza umugore we ari mu bitaro. Ni foto ubona ko aryamye ari kumwe na muganga, hanyuma n'indi foto bigaragaza ko noneho Bugingo Boni afashe umugore wiwe ikiganza, ariko ikindi kiganza nanone cy'ibumoso ubona ko harimo serum. Ngira ngo aya mafoto Bugingo Boni yapostinze, Junior Giti yagize ati wishing you quick recovery love, ati nkwifurije gukira vuba rukundo rwanjye. So benshi rero batanze ibitekerezo bigiye bitandukanye. DJ K ati may God heal her in Jesus name. Ndi yitwa Nkunda Match ati all this Imana imwiteho n'ukuri. Manderson Mucyo Imana imworohereza. Ubwo ni ibitekerezo bitandukanye biri gutangwa kuri iyi post Junior Giti yashyize ku mbuga nkoranyambaga. Wo bita Rafiki Coga nabonye nabwo abwifuriza gukira vuba, ati icyubahiro amani arwarire ugukira. Nyita Cedric ati be strong. Undi yitwa ngo sorry my brother aramera neza rwose. Undi ati quick recovery, ati Imana imukize n'ukuri turabakunda, ati Imana imufashe, Imana imukize, ati rwose mukunda kubi. Uwo ni Fiacre uvuze gutyo, yagize ati Imana ishobora byose rwose ize kuza kuba yabikora. Undi yitwa Gaga ati we wish her quick recovery, ndetse Imana n'ukuri imurengere, ati indwara ziriho muri iyi minsi ntawamenya, ati wasanga kandi yagiyeyo by'igitaraganya, ati rwose abaganga bamwiteho,
aribuze kuza kuba yamera neza. Undi ati sorry giti wacu, giti w'Imana, umugore wawe aribuze kuza kuba yamera neza. Undi yagize ati nukuri ari indwara ziri kuza zitunguranye ugasanga zihitanye umuntu, ati umubyeyi yitabweho neza kandi Imana ize kuza kuba yamworohereza. Undi ati nukuri Imana imufashe akire vuba. N'ibitekerezo byinshi biri gukomeza gutambutswa ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi aho bitewe n'ukuntu bakunda uyu muryango, ngira ngo urebye uburyo Ange Umuhoza abantu benshi bamukunda cyane, noneho ku rubuga rwa TikTok n'umwe mu bantu bakoresha urubuga rwa TikTok hano mu gihugu cy'u Rwanda, bakunzwe n'abantu benshi, noneho byiyongereyeho ko ari umugore wa Junior Giti. Urumva nyine ni ibintu bihita byikuba, noneho Junior Giti nawe urumva abafana biwe afite, abo yakuye mu mafilime, mu muziki, kuri ubu ngubu muri management, inshuti, abantu benshi bari gukomeza kwihanganisha cyane Junior Giti. Rero ngarutse ku bijyanye n'imibanire hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri Bugingo Boni ndetse na Ange Umuhoza, nimwe muri couple s'il vous plaît. Ibi bintu ntabwo nari gusoza iyi nkuru ntabibabwiye. Nimwe muri couple hano mu gihugu cy'u Rwanda y'abantu bakundana. Nimwe muri couple hano mu gihugu cy'u Rwanda abantu benshi bafatiraho icyitegererezo. Nimwe muri couple hano mu gihugu cy'u Rwanda yerekanye ko buriya n'abasitari nabo bashobora gushinga ingo zigakomera. Ibi bintu mbabwiye nigeze kubabwira kuri Tom Close, kubera ko hari ukuntu baboneraga abantu indorerwamo yo kuvuga ngo umuntu ni umusitari ntabwo ashobora kubaka, umugore ashobora kuba umusitari, umugabo akaba umusitari, bati rwose urwo rugo ntirwaramba. Ariko Junior Giti nk'umuntu uba mu miziki, Junior Giti umuntu urara mu kazi, ari nyine buri kimwe cyose kugira ngo azamure umuryango, mu by'ukuri ni couple nk'abantu, ni couple kabisa ikundana pe, barakundana, mugenda bibona ku mbuga nkoranyambaga, barafata utuvido tugiye dutandukanye, babaye crazy, ukabona ni ibintu biri romantic, ukabona mw'abantu mwe. Ni couple abantu benshi bimariyemo, ni couple abantu benshi bakunda, sinzi amagambo nabikubwiramo. Mugende mubona amafoto agiye atandukanye, namwe muri we yabone kuri iyo screen, babaye romantike mu rugo, ibintu bimeze neza. Junior Giti ari ukuntu nyine uba uri kumwe n'abana, bitewe n'ukuntu abana nyine uba ushaka kubashimisha, ugasa nkaho wigize nkabo nyine. Ni couple, ndi kubura amagambo mbivugamo, ariko namwe iyi couple niba muyikurikira mubona uburyo ari couple mu by'ukuri abantu benshi bafatiraho nk'icyitegererezo, abantu benshi bakunda. So rero kuba bagize ibibazo bimeze gutya, umugore akarwara akajya mu bitaro akambara serum, ukabona nta mbaraga afite, ukabona ibintu byanze, uwumve abantu benshi bari gukomeza gusengera uyu muryango, bavuga ngo ni ukuri Imana ibabe hafi, Imana ibakomeze, Imana ikize mama Bobona. Wumve sinzi uko nabikubwira. Reka nsoreza aha, ndabakunda, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. ubwire ngo niba utarakanda subscribe ubikore, ngira ngo kimwe mu bintu nari nibagiye kubabwira nuko bafite abana bagera kuri 2 gusa, umukobwa n'umuhungu. Amazina y'umwe yitwa mukuru ngo niba yitwa Bubuna, akana k'agahungu kitwa niba ari Babina, niba ari ni Banina, ubwo wa gatatu bazamwite Bani. Ubwo nawe muze ngo iki, hari Bubuna, Banina, niba ari naki ndabyibagiwe. Reka nsoreza aha. Nifurije umubyeyi gukira vuba, no kuri Imana yorohereze Ange Umuhoza, Imana imube hafi, kandi ahumure, Imana irahari, ibuze kuza kuba yamukiza. Ndetse na Junior Giti turamwihanganishije, biribuze kuza kuba byagenda neza kubw'uburwayi bw'umugore we. Ndabakunda, nitwa Shadu, reka ngiwe dukomeze tubane mu yandi makuru.